Yesu ashimwe. Turashima Imana igitondo cyiza, ubuntu, imbabazi Imana itugirira zitagira akagero. Turirimbiye ikorasi. Ku birenge byawe Mana niho natabariwe, amarira nazanye ntago ariyo natahanye. Ku birenge byawe Mana niho natabariwe, amarira nazanye ntago ariyo natahanye. Ku birenge byawe Mana niho natabariwe, amarira nazanye ntago ariyo natahanye. Ayo ku birenge byawe Mana ingumba zirabyara, ku birenge byawe Mana abakene babona, iyo ku birenge byawe Mana abantu babona amahoro, ku birenge byawe Mana bahanagurwa ibyawe, ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntago ariyo natahanye. Iyo ku birenge byawe Mana tuhabonera ubuntu, ku birenge byawe Mana turasubirizwa we, ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntago ariyo natahanye. Iyo amarira nazanye ntago ariyo natahanye, iyo amarira nazanye ntago ariyo natahanye, amarira nazanye ntago ariyo natahanye. Iyo ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntago ariyo natahanye. Iyo ku birenge byawe Mwami tubona ubuntu bwawe, ku birenge byawe Mwami amadeni arishyurwa, ku birenge byawe Mwami imitima ibona amahoro, ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntago ariyo natahanye. Iyo amarira nazanye ntago ariyo natahanye, iyo amarira nazanye ntago ariyo natahanye. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntago ariyo natahanye. Iki gitondo amarira nazanye ntago ariyo ndi butahane, amarira nazanye nawaje imbere yawe ngapfire Mwami wanjye we, amarira twazanye ntago ariyo twazanye, amarira nazanye ntago ariwe. Ayi uri Imana itanga ubuzima we, amarira twazanye ntago ariyo dutahana. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntago ariyo natahanye. Uri Imana nyamana, haleluya, uri Imana nyamana, yoyo uri Imana nyamana we, yaya uri Imana nyamana, ye uri Imana nyamana, haleluya, uri Imana nyamana, uri Imana nyamana, uri Imana nyamana, uri Imana nyamana, uri Imana nyamana we. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntago ariyo natahanye. Ku birenge byawe iyo niho natabariwe, amarira nazanye ntago ariyo natahanye. Amena. Imana ishimwe. Data turagushimiye, ntawaje imbere yawe ngo atahe uko yaje. Turagushimiye wowe kuri Imana nziza yuzuye urukundo, turagushimiye igitondo cyiza, tugushimiye ubuntu bwo kubaho, tugushimiye kunesherezwa nawe, tugushimiye kurindwa nawe, tugushimiye kare uvuga ngo umunsi ubeho ukabaho, ubu umunsi byarangira ukavuga ngo ijoro ribeho rikabaho. Turagushimiye kare uvuga ngo dusubiremo umwuka tubeho, kongera ukavuga ngo tubeho tukabaho, kandi ibyo kandi niyo ubishatse ukavuga ngo ibyo umuntu birangire birarangira, kubera kuri Imana ishobora byose, Imana itegeka byose. Turagushimira Mwami, turaguhimbaje, izina ryawe nirishyirwe hejuru. Iki gitondo turagushimiye, warakoze, wakoze Papa kongera kuduha ubuzima, wakoze Mwami, kandi ko ari wowe utwemereye ugaruka imbere yawe, kandi ngo tugushimire, kandi ngo tukuramye, twibuke gukora kwawe, twibuke Mwami kare we Mana itanga ubuzima, izina ryawe rishyirwe hejuru. Wumve ko tugushimye kuko uduhaye kubaho, tugushimiye uyu munsi, tugushimiye ineza yawe, icyubahiro kibi cyawe none n'iteka ryose. Amen, amen.
Hadusome muri Hoseya ibice 14 umurongo wa 5 kugera kuri 6. Hoseya ibice 14 umurongo wa 5 kugera kuri 6 haravuga ngo nzakiza gusubira inyuma kwabo, nzabakunda urukundo rutagabanije kuko uburakari nabo mukuyeho. Nzamerera Isiraheli nk'ikime, azarabya nk'uburabyo, azashora imizi nk'i Lebanoni. Haleluya. Nzakiza gusubira inyuma kwabo, nzabakunda urukundo rutagabanije kuko uburakari nabo mukuyeho. Nzamerera Isiraheli nk'ikime, azarabya nk'uburabyo, azashora imizi nk'i Lebanoni. Umwami wacu ahimbazwe. Bwira Imana mana iki gitondo ngo Mana ndagushimira ko mpaye umunsi, ariko ubwire n'Imana ahantu ushaka kigukiza igukize. n'Imana ikiza. Hano yakijije Isiraheli gusubira inyuma, irakiza. Imana irababarira, Imana iratabara, Imana igira ubuntu ngo nzakiza gusubira inyuma kwabo. Bari barasubiye inyuma batera Imana umugongo, ariko Imana niyo ibashisha umuntu yongera agira imbabazi. Umwami arabababarira. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Imana y'imbabazi n'ubuntu ngazakiza. Haleluya, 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 haleluya. Ni Imana ikiza. Ahari hari ahantu ushaka ko Imana igukiza iki gitondo, ahari hari icyo ushaka ko Imana yakiza mu bawe, ahari hari icyo ushaka Imana yakiza mu byawe, bwira Yesu ngo nkiza. Namenye kuri gukiza, namenye kuri Imana ikiza. Ndabihishukiye iki gitondo. Bwira Yesu uyu munsi ngo nkiza, nzabakunda urukundo rutagabanije. Ongera usenge. Imana yaradukunze iduha Yesu n'ubuntu. Ukaba uzi ko ufite icyangiro, ibutse Imana, bwira Imana ngo Mana ko wadukunze nkuraho iki cyambaro. Ubwira Imana igukureho icyo cyuka, ubwira Imana igukingurire, igukureho uwo mwambaro. Ni Imana y'urukundo mu izina rye ngo rutagabanije, rwinshi kandi yarabitweretse. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege. Ni Imana yuzuye urukundo yadukunze kugeza ubwo ifashe umwana wayo w'ikinege ikamuduha. Haleluya. Turi mu gihe cyo kwibuka ko Yesu twamuhawe. Ni mu rukundo rw'Imana byabereye. Ni urukundo rw'Imana idukunda rwinshi rwatumye tubona Yesu. Iracyari ya Mana rero yakwambura icyo cyambaro cy'icyangiro, yakwambura icyo kintu, icyo cyuka, hanyuma ukagenda unezerewe. Igikundiro kikaza ko ari Imana yadukunze. Ni Imana idukunda. Ibyo Satani n'abakozi be n'ibindi bazana, ibyo ni zero, kuko amaraso ya Yesu arabyoza akabidukuraho. Fungura umuntu usengere, wisengere. Niba uzi ko bikuriho ubyikureho, kuko uburakari nabo mukuyeho. Umuntu yakoze icyaha arahemukira Imana, ariko Imana iratubabarira ibidukuraho, iduha Yesu. Ku bwa Yesu byose biracyashoboka imbere y'Imana. Ku bwa Yesu byose biremera, nta kinanirana. Kubera Kristo Yesu turamushimira. Ngo nzamerera Isiraheli nk'ikime. Niba Imana izamerera Isiraheli nk'ikime, twebwe aba Yesu Kristo natwe azatumerera nk'ikime. Ngazarabya nk'uburabyo, natwe tuzarabya ndetse dushore n'imizi. Bwira Imana ngo Mana makurabya, mpa no gushora imizi muri iki gitondo, kuri uyu munsi, muri izi mpera z'umwaka ndetse no mu myaka yacu yo kubaho. Dushore imizi, duhagarare, dukomere. Igiti cyashoye imizi kiba gikomeye. Igiti cyashoye imizi niyo wagitema kirongera kigashibuka. Haleluya. Kirongera kigashibuka kubera ko imizi ikomeye. Cyangwa iki gitondo tugashora imizi muri Yesu, tukarushaho gukomerera muri Yesu, tukarushaho gushora imizi mu Mana, tukarushaho gukomerera mu Mana. Ubuzima bwacu bugahagarara, ntihagire ikitunyeganyeza. Tugashora imizi mu ijambo ry'Imana. Bwira Yesu aho ushaka gushora imizi, agufashe, aguhagarike, agukomeze. Bwira Yesu ushaka ko Imana iguhagarika. Ni hehe uri kugenda bidandabirana? Ni hehe uri kugenda bidakomeye? Habwire Yesu niwe uhaza iki gitondo, yiteguye kugukomeza ndetse no guhagarika bikemera. Amen. Turagushimiye Mana, turagushimiye ko ari wowe ubabarira ibyaha,
ukadukura mu gusubira inyuma, kuko waduhaye Yesu. Turagushimiye, ni wowe udukunda urukundo rwa nyarwo. Turagushimiye mwami. Ndasenze iki gitondo mwami, kugira ngo wongere usuke urukundo mu bantu bakundane, abantu mwami bongera bamenye ko iki gihe ari igihe cyo kwibuka urukundo rwawe. Abantu bagarukana urukundo, abantu bagarukane gushyira hamwe, abantu imiryango igarukana urukundo, mu ngo hagaruke mu rukundo, mu bana hagaruke mu rukundo, mu banyamasengesho hagaruke mu rukundo, mu izina rya Yesu Kristo, mu butware bwawe mwami, mu mbaraga zawe Yesu. Igitondo turagushimiye, wongeye mwami kugarukana mwami, kwibuka urukundo dukunda. Uri Imana idukunda cyane kuruta uko tujya tubitekereza, kandi wabihamishije kuduha Yesu. Turabigushimiye mwami, ushimwe kubw'urukundo rwawe, kandi tugushimiye ko watubabariye ibyawe, ukadukuraho umujinya wawe, ukadukuraho uburakari bwawe. Turagushimiye mwami ko iki gihe ari igihe cyo kuduhagarika tugakomera, ko iki gihe ari igihe cyo guhagarikwa abantu bakema, bagahagarara badatinya, mu izina rya Yesu. Ongera uhagarika abantu gusoma ijambo, ongera uhagarika abantu gusenga, ongera mwami abantu bashora imizi muri wowe, abantu bizerere muri wowe, abantu bakomerere muri wowe kubw'izina ryawe. Turagushimiye Mana. Uyu munsi byandikwe kuri buri saha y'uyu munsi, uyu munsi bimenyekana Uwiteka. Tugushimiye ubuntu bw'umunsi, icyo utasizeho mwami kiveho mu izina rya Yesu. Ikitari muri gahunda yawe ku buzima bwacu kiveho, tugisibishije amaraso ya Yesu. Warakoze mwami kutwibuka ukaduha Yesu. Ndabigushimiye none n'iteka ryose. Amen, amen. Shalom, shalom. Umunsi mwiza. Mwari kumwe na Mama Ebenezer.